Coach, ku munsi w'ejo mufite match, muyiteguye gute muri rusange? Kubera ko uyu munsi, uko ariko kose hari ko ugiye kuganira n'abasore bawe, hari ibyo ugiye kubasezeranya, hari ibyo ugiye kubashyira mu mitwe yabo. Ku munsi w'ejo umukino mufitanye n'ikipe ya Motari FC muwiteguye gute? Ya, tubiteguye neza kandi tuzakora neza cyane. Turawufata nk'umukino ufite icyo uvuze, ko ni umukino w'igikombe. Mu mpande zose, ari ubuyobozi, ari staff technique, ari abakinnyi, bose bameze neza kandi bariteguye kuza gusubiza neza mu gushaka intsinzi kuri Motari FC. Biravugwa ko ikipe ya Motari Football Club nayo uko ariko kose yiteguye kubatsindira kuri stade yanyu muri mu rugo. Ibyo bintu iyo ubyumvise, mu mutwe wawe hagarukamo iki? Ese ni iki ugomba guhandorenga kugira ngo inkoko iri iwabo ishonde umukara? Ya, nibyo, nk'uko bivuze, inkoko iri iwabo ishonda umukara, ni umugani w'Abanyarwanda. Ariko umupira w'amaguru ntabwo ugira uko usa, kuko twagiye iwabo tunganya nabo hano mu rugo. Birashoboka mu mupira w'amaguru, ariko nanone biragoye cyane, kuko avantage home aba ari ikintu gikomeye ku basore, nabo bafite morale kandi twanyuze mu bintu bikomeye cyane. Turibaza ko tuza gukora neza ku munsi w'ejo, tukazashimisha abadukurikira, abafana bacu, inshuti zacu, imiryango yacu, kandi tukegukana igikombe. Ku ruhande rwawe muriteguye, nibyo birumvikana. Hanyuma ku ruhande rw'abafana, abafana iyo bari ku kibuga bamotiva ekipe. Ku ruhande rw'abafana mwiteguye mute? Ya, département ibishinzwe ariyo board ya ekipe yakoranye n'ubuyobozi bwa Entreprise Urwibutso, binyuze mu secteur zirimo urubyiruko, barakoranye ku buryo tuzaba dufite abafana benshi, kandi turizera ko bizatanga umusanzu, kuko iyo abakinnyi barimo mu kibuga imbere, usanga bashyigikiwe kandi babona ko hari abantu babari inyuma. Ijambo rimwe ku mukinnyi Jacques ku munsi w'ejo. Ya, Jack ni umukinnyi mwiza, yabaye umukinnyi mwiza, yaradufashije cyane ko twamishinze rutahizamu wacu wahoraga adufasha. Wenda ibyo sinabyinjiramo cyane, ariko yaje neza mu guhagarara mu cyimbo cya mugenzi we, kandi yadufashije mu mikino uko ikurikirana kuri nk'itatu twari dukeneye ibisubizo byiza muri attaque. Yaradufashije cyane kandi byatanze umusaruro. Ku munsi w'ejo mwiteguye gutwara igikombe rero? Yeah, of course, iyo uri mu mupira w'amaguru hari ibisubizo bitatu, ariko muri iki cyo dukeneye ni ugutwara igikombe. Mwararwanye, ni intambara itari yoroshye, ariko finally ejo, ku munsi w'ejo, ni finali. Uko ariko kose muriteguye. Hari ubyihishe inyuma ariwe mukuru w'ikipe, Dr Sina Gerard. Ni iki wamubwira cyangwa se ni iki wamusezeranya ku munsi w'ejo kugira ngo nawe, uko ariko kose azaba ari ku kibuga, ni iki wamusezeranya kugira ngo nawe abashe kumva ko abirimo neza, ekipe ye igomba gutanga umusaruro muri Entreprise Urwibutso? Ya, nibyo, Dr Sina Gerard ni inshuti y'abajene bakunda siporo. Icyo twamusezeranya ni uko tutazamutenguha mu bijyanye no gusubiza neza mu gushaka intsinzi. Byaba byiza uko twazamuye ikipe, iramutse inazamutse itwaye igikombe cya shampiyona y'icyiciro cya gatatu, kandi uko ashyiramo imbaraga, ubushake, kugira ngo natwe ku ruhande rwacu, abantu bajya batazira ngo ni Netanyahu, ntajya arekura, kuko ni Netanyahu, kuko iyo yahize ikintu akiwamo ntabwo ajya akireka, kandi nzagerageza gusubiza neza cyane kugira ngo ibyo byose tubigere. Dusoza, nibyo, mwamaze kwikarifiya mu cyiciro cya kabiri. Icyiciro cya kabiri kiba gikomeye cyane, haba harimo amakipe akomeye, kandi namwe mu by'ukuri murakomeye. Ni iki mwasezeranya abakunzi ba Sina Gerard Football Club mu cyiciro cya kabiri? Bo nta bintu bidasanzwe, ahubwo tugiye kuzicara muri pre-season, dutegure, dukore cyane, kandi tuzashaka n'andi maraso mashya kugira ngo ikipe ikomere, kuko icyiciro tuvuyemo gitandukanye n'icyo twari turimo. Reka twizere ko ku munsi w'ejo inkoko iri iwabo izashonda umukara. Ya, tubyizere cyane kandi tuzabikora, kuko n'ubundi uko twari dusanzwe tubigenza niko n'ubundi tuzabikora. Turi indwanyi zidasubira inyuma ziyobowe aka Netanyahu. Murakoze cyane bwana coach, turabashimiye. Murakoze cyane namwe kuba mwaje gufata umwanya wanyu kugira ngo mufate interview. Mwatubaye inyuma muri byose kandi turabashimiye. Murakoze cyane. Murakoze.